Indagara ni kimwe mu bintu bikomoka mu nyanja bikungahaye ku ntungamubiri nyinshi cyane. Ibyo bigatuma zigira uruhare runini mu kunoza imirire ndetse no mu kurwanya no kuvura indwara ziterwa n'imirire mibi. Cyane cyane ku bantu bafite imirire mibi, indagara zifasha umubiri wabo kongera kwiyubaka no kwivura ya mirire mibi. Byose bishingiye kuri za ntungamubiri dukesha indagara. Indagara kandi ziribwa zumishijwe ariko zishobora no gukorwamo agafu kaminjirwa mu biryo cyangwa mu isosi. Hari amoko menshi yazo ariko izo bita indagara z'umunyu ni indagara zumvikana umusenyi, indagara z'indundi, indagara za Zanzibare n'izindi. Izo ni indagara dukunda guhura nazo mu buzima bwa buri munsi. Hano hari ibyiza n'intungamubiri dusanga mu ndagara, hari inyungu z'ingenzi ubuzima bwacu bwunguka igihe dukoresha indagara ku mafunguro yacu ya buri munsi. Hari ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu by'imirire ku ndagara n'inama batugira ku mikoreshereze y'indagara. Njye wagukusanyirije nkaba ngiye kukugezaho iki kiganiro, Wilishimwe niko nitwa, iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe, nguhaye ikaze. Mwibutse gukanda subscribe niba ari bwo ukigera kuri iyi channel cyangwa ukaba utarabikoze, mwibutse kandi gusharinga ubumenyi n'amasomo atandukanye wigira kuri iyi channel yacu Hot 250 TV yacu yizewe. Ikaze mu kiganiro. Yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Injanga cyangwa indagara bikomoka mu Giswahili daga. Kapenta omena ni ubwoko bw'amafi mato cyane silver fish akunze kuribwa yumishijwe. Ni ifunguro usanga mu ngo nyinshi, rikaba ifunguro rifasha abana bazahajwe n'imirire mibi. Rikaba ryiza kurijyanisha n'ubugari, umuceri, kawunga n'andi mafunguro atandukanye. Ushobora kuzikoramo kandi ifu ukajya uyiminjira ku byo kurya bihiye, cyane cyane ku mwana muto. Mbese indagara ziribwa mu buryo butandukanye ndetse hari n'abazihekenya. Ese uretse ibi tuvuze, hari izindi ntungamubiri zihariye zaba ziboneka mu ndagara? Ese hari ikindi zaba zimariye umubiri wacu? Nibyo ngiye kukubwira. Intungamubiri dusanga mu ndagara habonekamo intungamubiri ndetse zimwe muri zo ntiwazibona ahandi. Habonekamo vitamini D ihagije ndetse ngo ku batabasha kubona akazuba ngo babashe kuyibona, kurya amafi biyabaha ku rugero rwiza. Harimo kandi poroteyine, vitamini B12, B12, selenium ndetse na vitamini F ariyo igizwe na omega 3 ivanze na omega 6. Mu ndagara dusangamo intungamubiri nyinshi cyane cyane zitandukanye zirimo vitamini A, vitamini B6, vitamini B12, vitamini BC, vitamini D, vitamini C, vitamini D, umunyungugu wa sodium, umunyungugu wa potassium, umunyungugu wa calcium, umunyungugu wa magnesium, ubutare bwa fer, ubutare bwa omega 3, poroteyine, imyunyungugu wa phosphore. Garama 14 tubonamo sodium miligarama 30, cholesterol miligarama 20. Dusangamo ibinure garama 1.5, vitamini A tugasangamo 10%, dusangamo calcium 15%, naho proteine tugasangamo garama 11. Nubwo tuzishyira hamwe n'inyama, ariko indagara ni ibyo kurya byihariye dore ko zifite byinshi bitandukaniyeho n'inyama z'amatungo abagwa. Indagara ni ibyo kurya usanga ahantu henshi dore ko n'abatabasha kurya inyama kubera ubwivumbure zibatera, hari igihe baba barya indagara nubwo nazo hari abo zitera ubwivumbure. Zaba izikurwa mu byuzi cyangwa izororwa mu mazi magari, indagara ni ibyo kurya bifitiye akamaro kanini umubiri wacu. Kugeza ubu habarurwa amoko arenga 32,000 ku isi yose, gusa ariko siko yose aribwa, ahubwo haribwamo amoko make ndetse hari n'aribwa ariko atemerewe bamwe nk'abana n'abagore batwite. Indagara icya mbere rero zuzuye intungamubiri. Indagara ni isoko y'intungamubiri zinyuranye dore ko dusangamo ibitera imbaraga, ibinure ari nabyo byiza, sodium na potassium, poroteyine, vitamini A, B6, B12, C na D ndetse habonekamo na calcium, ubutare bwa magnesium, hanabonekamo ibinure bya omega 3. Izi ntungamubiri zikaba zituma indagara ziba nziza cyane. Poroteyine iboneka mu ndagara bizwi nk'aho ari nk'amatafari yubaka umubiri wacu. Niyo mpamvu ziba nziza ku mwana utangiye kurya kuko zimufasha mu mikurire ye haba mu gihagararo ndetse no mu bitekerezo. Kalisiyumu kandi ibonekamo Kuba habonekamo iyi calcium bituma ziba nziza mu gukomeza amagufa, amenyo ndetse no kurwanya no kurinda indwara zifata amagufa nka rubagimpande. Igitangaje ni uko ino calcium iboneka mu ndagara iruta kure iboneka mu mafi manini. Kuba kandi habonekamo phosphore, uyu mwunyungugu dusanga mu ndagara nawo ufite akamaro ku buzima bwacu kanini cyane. Bifatanya na calcium mu gutuma amagufa yacu akomera kandi agakura neza. By'umwihariko ku bana rero izi ari nziza kuko ituma amagufa yabo akura kandi agakomera neza. Ubu butare bwa fer dusangamo nabwo ni ingenzi. Uyu mwunyungugu ni ingenzi cyane mu kongera amaraso, kurinda indwara zizana no kugabanyuka cyangwa kubura kw'amaraso mu mubiri, kurinda umutwe kandi bikanafasha ibisebe gukira vuba. Naho vitamini A nubwo tudasangamo nyinshi nk'iboneka mu mbuto n'imboga, ariko mu ndagara naho dusangamo vitamini A. Iyi vitamini A ikaba ingenzi mu mikorere y'amaso, kongera ingufu, ubudahangarwa no gusukura umubiri. Vitamini B1 dusangamo kandi, iyi vitamini kandi ikinitwa thiamine, ni vitamini tubona mu ndagara, ikaba ingenzi mu mikorere inyuranye y'umubiri wacu. Harimo kuringaniza ibiro, gufasha mu mikorere y'umubiri imbere aho ifasha mu gutera ingufu. Iyi vitamini kandi ikaba ifasha mu rwungano rw'imyakura. Icya munani ni ibinure. Indagara zibamo ibinure bituzuye, bikaba ari ibinure byiza ku mubiri ukeneye. Kubera ko biri ku kigero cyo hasi cyane, bituma indagara ziba nziza ku bari kuri gahunda yo kugabanya ibiro. 9 rero ni ibinure bya omega 3. Ibi binure ni ingenzi mu mikorere myiza y'umutima ndetse n'ubwonko. Ubushakashatsi bwerekana ko gufungura ibibonekamo ibi binure byibuze rimwe mu cyumweru bigabanya ibyago by'indwara z'umutima ku gipimo cya 36%. 10 rero ni imikorere y'uturemangingo fatizo. Indagara zirimo poroteyine zifasha mu gusana no kurema uturemangingo dushya mu mubiri ndetse bigafasha mu mikorere rusange yatwo. 11 ni ukuruhu. Kuba harimo omega 3 na selenium bifasha mu gutuma uruhu ruhorana itoto, birurinda ibiheri ndetse bikanarurinda kuzana iminkanyari imburagihe. Ndetse harimo na vitamini E izwiho kuba ingenzi ku ruhu, aho irurinda kwangizwa n'imirasire y'izuba, bikarurinda kanseri y'uruhu. Icya nyuma aricyo cya 12 twakura mu ndagara ni imikorere y'ubwonko. Kuba habonekamo phosphore na poroteyine bituma indagara ziba ifunguro ryiza cyane ku bana bari munsi y'imyaka 10, aho zibafasha kugira ubwonko bukora ku bipimo biri hejuru, ndetse zikanafasha abana baziriye kugira imitsi yo mu bwonko ikora neza, ndetse na DNA yabo ikaba nta makemwa, bikabafasha kugira ubwenge. Ku badashoboye kugira ibindi biribwa bikungahaye kuri poroteyine cyangwa inyongeramusaruro, Isaac Bikorimana, inzobere mu by'imirire ukomoka mu mujyi wa Kigali, avuga ko guhindukira ku ndagara bizakomeza kubaha urugero rwa poroteyine bashoboraga kubona mu zindi nkomoko nk'ibishyimbo, amagi n'amata n'ibindi. Ukurikije ibyo umuntu akunda, avuga ko zumye ari ifu cyangwa se ari nshya, amoko yose afite intungamubiri zingana. Bikorimana kandi avuga ko zirimo calcium ari ngombwa mu gukomeza amagufa. Yongeyeho kandi ko kuba calcium ifasha no kubungabunga imitsi, kohereza ubutumwa binyuze mu mitsi ndetse no kurekura imisemburo. Bikorimana akomeza avuga ko ubwoko bw'amafi bukungahaye kuri omega 3 bukaba ari ngombwa mu mikurire n'imikorere y'ubwonko cyane cyane ku bana. Private Kamanzi, inzobere mu mirire muri Amazon Complementary Therapy i Remera, avuga ko indagara zigomba kuribwa buri munsi kubera intungamubiri zitangaje tubonamo. Avuga ko zirimo acide folique ishobora gukumira indwara zifata imitsi mu bana. Kamanzi kandi asobanura ko iyi ari inenge yavutse mu bwonko, urutirigongo, ubusanzwe ibaho mu kwezi kwa mbere ko gutwita, kandi ko buri gihe bibaho na mbere y'uko umugore amenya ko atwite. Kugira ngo rero wirinde ibi, Kamanzi avuga ko gushyira indagara mu mirire y'umuntu na mbere yo gutwita ari ngombwa. Aragira ati indagara nazo ni ingenzi. Indagara nazo ni ingenzi mu mikurire y'umwana, harimo acide amine ifasha mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri, bityo ikarinda imirire mibi kandi igafasha kurwanya indwara nyinshi zirimo ibicurane n'inkorora. Ikaba ifasha mu kurwanya indwara. Impuguke mu by'imirire Dieudonné Bukaba avuga ko indagara zifasha mu kurwanya indwara z'umutima ndetse n'indwara za stroke. Ibyo bikaba ari bimwe mu bitera impfu imburagihe ku isi hose. Agira ati indagara ni kimwe n'ubundi bwoko bw'amafi bishobora kurinda umuntu indwara zizwi nka macular degeneration ishobora gutera ubumuga bwo kutabona no guhuma. Kubera ko ikungahaye kuri poroteyine, Bukaba avuga ko zishobora gufasha mu kubaka no gusana ingirangingo ndetse no gukora imisemburo. Indagara nazo ngo ni isoko ikomeye y'ingufu. Kamanzi kandi yerekana ko indagara zikungahaye kuri omega 6 igaburira ubwonko kandi bivugwa ko irinda rubagimpande. Asobanura ko ubu bwoko bwa rubagimpande ari ukubabara umugongo w'ingingo cyane cyane mu ntoki iyo utavuwe. Kamanzi avuga ko ushobora kwangiza cyane ingingo hamwe n'ibindi bice by'umubiri bitandukanye. Agira ati kubera ko indagara yifitemo amavuta hamwe na omega 3 na omega 6 zishobora kurwanya iyi miterere y'uburwayi. Zifasha abashaka gutakaza ibiro kuko ituma umubiri wihutisha imikorere yawo. Afasha mu guhangana n'uburwayi bunyuranye bw'umwijima. Ni nziza ku bari mu gihe cyo gucura kuko ibafasha kutagira umunabi ndetse zikanabarinda kugira ibinya bya hato na hato. Zifasha mu mikorere y'ubwonko, zongera ubwenge butekereza kandi zirinda indwara yo kwibagirwa ukunze gufata abageze mu zabukuru. Zigabanya ibyago byo kurwara umutima na stroke, zigabanya ibyago byo kugira indwara zigendana n'ubudahangarwa. Zirinda ibyago byo kurwara diyabete iterwa n'imikorere mibi y'imvubura ikorwa na insuline. Zifasha gusinzira neza kandi zirinda kubura ibitotsi. Zituma ugira uruhu rwiza kandi zifasha kurwanya ibishishi. Zirimo intungamubiri zifasha mu mikurire cyane cyane ku bana kandi ziringaniza umuvuduko w'amaraso kandi zigabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri, bityo bikarinda indwara z'umutima zinyuranye. Zigabanya uburibwe bwo mu mitsi, zikanarinda rubagimpande. Zifasha kureba neza ndetse no kugira amaso mazima. Zirinda kanseri zinyuranye kandi zifasha kugabanya ibyago bya sima ku bana. Icyitonderwa nk'uko twabivuze, abagore batwite ndetse n'abonsa hari abatazemerewe. Izo ndagara batemerewe harimo mercure nyinshi, ikaba ari izo ndagara zo mu mazi magari ocean kuko ariyo ibonekamo iyo molekile nyinshi. Kurya indagara kenshi nanone si byiza kuko zifite intungamubiri nyinshi, uziriye kenshi umubiri wakwiyongera cyangwa se bigakongerera umubyibuho. Ni byiza rero kuzirya mu kigero ndetse tukazirya mu buryo bwo kwirinda no kwivura indwara zitandukanye ndetse no gushaka ubuzima bwiza. Mukomeze kugira ibihe byiza. N'aha dusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi, wakoze kubana natwe. Njyewe Urishimwe niko nitwa, iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Nizere kandi ko wakoze subscribe, nimba utarabikora usige ubikoze kandi ujye wibuka gusharinga zino nkuru n'ibi biganiro ndetse n'ubu bwenge n'ubumenyi wigira kuri iyi Hot 250 TV yacu yizewe. Mukomeze kugira ibihe byiza, ndabashimiye.